Ngiye kugusobanurira indirimbo yose Emmanuel ya Vestine na Dorcas. Ni indirimbo ifite izina ryiza, aho Emmanuel baba bashaka kuvuga ngo Imana iri kumwe natwe. Nguhaye ikaze, njye ugiye kuyigusobanurira yose anitwa Bene Press. Ati niba Yesu ari muri njyewe cyangwa se ari kumwe nanjye, ati mbega ninde ubundi nakwiriye kuba ntinya mu gihe Yesu ari kumwe nanjye? Ati kandi mu by'ukuri mbizi ko ari we murinzi wanjye w'inkwakuzi. Ati rwose niba Yesu ari muri njye cyangwa ari kumwe nanjye, mbega ninde ubundi nakabaye kuba ntinya mu gihe Yesu ari kumwe nanjye? Ati rwose kandi ari we murinzi wanjye w'inkwakuzi. Ati wantoranyije ku buntu bwawe nta kintu na kimwe unsabye. Ati wankunze uko nari meze, ati rwose uri kumwe nanjye. Ati nta na rimwe nigeze numva ntari uwahiriwe. Ati kubw'ubuntu bwawe bwinshi, ati rwose wansutseho ineza yawe yose. Ati rwose wantoranyije ku buntu ntacyo unsabye. Ati wankunze uko nari meze, ati rwose uri kumwe nanjye. Ati ndetse nta na rimwe nigeze numva ntari uwahiriwe. Ati kubw'ubuntu bwawe bwinshi cyane, ati rwose wansutseho ineza yawe. Ati uri umwami udasanzwe kuri njye. Ati kuko nakomanze ku rugi, ati urangije unkingurira utuje cyane. Ati nzaguhimbaza cyane Uwiteka, ati ndetse nzanagushyira hejuru cyane. Ati ndetse ubwisanzure wampaye ndabwishimira cyane. Ati rwose wantoranyije ku buntu ntacyo unsabye. Ati wankunze uko nari meze, ati rwose uri kumwe nanjye. Ati ndetse nta na rimwe nigeze numva ntari uwahiriwe. Ati kubw'ubuntu bwawe bwinshi cyane, ati rwose wansutseho ineza yawe. Ati uri umwami udasanzwe kuri njye. Ati kuko nakomanze ku rugi, ati urangije unkingurira utuje cyane. Ati nzaguhimbaza cyane Uwiteka, ati ndetse nzanagushyira hejuru cyane. Ati ndetse ubwisanzure wampaye ndabwishimira cyane.